Turabasuhuje inshuti bakunzi ba Rwanda Sun, twizere ko mumeze neza. Uyu munsi turi ku wa gatandatu, turi ku munsi wa gatandatu. Ikinzanye rero kano kanya ni ukugira ngo mbagezeho amakuru y'umugaba mukuru w'ingabo za M23, uwo akaba nta wundi ni General Major Sultan Emmanuel Makenga. Kuri ubu tuvugana Sultan Makenga yagiye i Rumangabo. Rumangabo murakizi ni ikigo gikomeye cyane cya gisirikare ubu kigenzurwa na M23. Yagiye gusura rero abarimo FARDC, ni ingabo za leta ya Congo, ndetse n'abo mu mutwe witwa Wazalendo bataye. Aba ni abafashwe ubwo umujyi wa Goma wabohozwaga n'umutwe wa M23. Makenga rero yasuye aba bafashe, ariko si ukubafata bugwate, ahubwo babajyanye muri icyo kigo kugira ngo babatoze indangagaciro, babatoze kubana neza, babatoze gukunda igihugu, babatoze kwitangira igihugu. Yewe bamwe muri bo ubu ngubu bakaba bagiye gutangira amafunzo ya gisirikare kugira ngo binjire mu mutwe wa M23, aho Sultani Makenga yabasabye kurwanira igihugu cyabo. Arababwira ati: "Inzira ni imwe, tugomba kujyana i Kinshasa tukajya gukuraho ubutegetsi bwande? Bwa Tshisekedi." Ni amagambo Makenga yavuze ubona yarakaye cyane, avuga ngo: "Ntitwifuza abasirikare bahohotera abaturage, ntitwifuza abasirikare barya iby'abaturage, ntitwifuza abasirikare bica abaturage, turifuza abasirikare bakomeye, beza, bafite indangagaciro, bafite ikinyabupfura, bakunda igihugu kandi baharanira iterambere ry'abanyagihugu." Kuri ubu rero Makenga yasuye i Rumangabo, mu gihe muri Kivu y'Amajyepfo hoho ibintu bikomeje gukomera cyane. Ngira ngo murabibona ahangaha barimo baramanika amaboko ari benshi cyane, bavuga ngo tugomba kwinjira mu gisirikare cya M23 tukabohora Kongo yaboshywe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi. Muri Kivu rero y'Amajyepfo, nyuma ya Kavumu, ubu ngubu ibintu M23 yageze muri Bukavu, yageze muri Bukavu. Mu kanya hari ikindi kiganiro tugiye kubagezaho gisobanura neza uko M23 yinjiye Bukavu, uko ingabo za leta n'Abarundi birukanse, uko guverineri wa Kivu y'Amajyepfo Purusi yamaze gukuramo akarenge, ndetse na visi guverineri uwo bita Erekano nawe ubu ngubu yamaze kuyabangira ingata. Ibyo byose turaje tubisasanure mu kindi kiganiro kigiye gukurikira. Icyo mbasaba, mukomeze mubane na Rwanda Sun, mukora subscribe, mutanga ibitekerezo, ndetse izi videwo muzigeza no ku bandi. Murakoze cyane.